Amakuru ya Flash TV mukomeje gukurikira abagabo bane bari mu maboko ya polisi bakurikiranyweho gucuruza amavuta ahindura uruhu azwi nka mukorogo. Aba bose bavuga ko impamvu bacuruza aya mavuta ari uko ngo ariyo abona abakiriya benshi bityo bakanabonamo n'inyungu itubutse. Polisi y'u Rwanda iraburira abacuruza aya mavuta kubireka kuko abatarafatwa nabo ngo mu gihe cya vuba bazafatwa. Inkuru irambuye reka tuyibaze Agahozo Amera. Bagira nuko batazongera kubikora kugira ngo batazagwa mu cyangwa icyo nange naguyemo. Aba bagabo bane bafatiwe mu mirenge ya Gatengana Gikondo mu karere ka Kicukiro. Baganira n'itangazamakuru baravuga ko amavuta batari baswa ahindura uruhu bayacuruza nk'uko bagurisha yandi yose gusangwa kundwa n'abaguzi. Bagaragaza ko impamvu yo kuyacuruza bazanira inyungu kurusha andi. Kenshi na kenshi ntabwo wasanga abantu b'igitsina gabo bashobora kwisiga ayo mavuta ahindururu. Yaranyije byari bifite agaciro nk'ibihumbi 400. Abakiriya bakunda yangaye. Umucuruzi nyine byamwungura vuba ariko nanone inyungu zigushyira mu bibazo niyo mpamvu ugomba kuzireka. Mu bigaragara mu bucuruzi bwanjye bw'amavuta habonetsemo amavuta atemewe. Ariko njyewe mbimenye vuba ndahombye. Mbese sinabiranguye amafaranga. Ndishinje icyaha cy'uko ncuruza ibintu bitemewe n'amategeko. Ntirenganya Lazaro uyobora ishami rishinzwe gukurikirana ingaruka z'imiti mu kigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura ibiribwa n'imiti mu Rwanda, Rwanda FDA, avuga ko aya mavuta yangiza uruhu bityo ko abantu bakwiye kuyirinda. Aya mavuta atandukanye n'ibindi binoza bigasukura umubiri byagiye bifatwa biba bikozwe cyangwa se biba birimo za ingredient zitandukanye zishobora kugira ingaruka ku buzima cyane cyane ku ruhu. Iyo ni inama rero natanga nuko abantu bakwiye kwirinda gukoresha izi product. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP Kabera John Bosco araburira abacuruza aya mavuta kubireka kuko batarafatwa bazafatwa mu gihe cya vuba. Abicuruza icya mbere nibabireke kuko ntibyemewe birahanirwa bihanwa n'amategeko. Icya kabiri ababikoresha nabo bumvise yuko mu by'ukuri byangiza umubiri wabo cyangwa uruhu bangaba bazakurikiranwa kubicuruza. Ariko turagira ngo tubabwire n'ababizanira yuko rwose ntago bitinda kandi turi bafate bidatinze. Aba bagabo ni bahamwe n'iki cyaha bazahanwa n'ingingo ya 266 y'amategeko aha n'ibyaha mu Rwanda. Iyi ngingo ivuga ko umuntu ukora cyangwa ucuruza ibyangiza uruhu ahanishwa igifungo kiri hagati y'umwaka n'imyaka 2. Agahozo Amiela Flash TV.